Tuvuyemo ngira ngo na felicita Rayon Sport kuko ishoboye kubona iyo qualification. Birumvikana twebwe turababaye kuko ntabwo tugeze ku ntego zacu kandi ngira ngo twari twariyemeje ko byibuze twakomeza guhatana mu gikombe cy'amahoro kuko shampiyona byo biragaragara ko wenda turi kure yo gutwara igikombe bitewe n'umwanya turiho ndetse n'amanota dufite n'abaturi imbere. So ngira ngo niyo yari chance yacu natwe dusa nkaho dushyize imbaraga ariko nanone ntabwo twakinaga twenyine. Navuga rero ko turatsinzwe tubaye disqualifie ngira ngo n'ugutegura ejo hazaza. Umuntu yavuga ko uyu mwaka habuze iki muri rusange mu shampiyona na Miss Cup kuri ekipe ya Police FC? Birumvikana umwaka wanjye wa mbere muri Police FC, birumvikana ko hari byinshi mnabagomba kubaka, byinshi mnabagomba kubanza kureba aho byapfiraga, impamvu ekipe mu by'ukuri za performinga neza. Ngira ngo rero turacyari mu nzira nziza, nibyo twifuzaga gukomeza, byanashoboka ko dukomeza ariko uburyo wenda twitwaye muri match ya mbere nibyo bisubaye nk'aho bidetermina qualification ya Rayon Sport kuko batsinze ibitego byinshi hanze. Uyu munsi rero birumvikana ko bagomba gukina n'iminota yari imibare myinshi kuri bo, twebwe nta yandi mahitamo twagomba gutsinda. Navuga rero ko nk'uko warumbajije hejuru ni byinshi tugomba gukosora, ni byinshi tugomba kureba kugira ngo ekipe wenda sezo itaha izashobore kugera ku nshingano no kuri objectifu zayo. Uyu munsi bya umukino wagenze gute umutoza, hanyuma waba wabuze abakinnyi bawe nka Esbone na Oze, utubwire n'uko bameze? Ya nibyo, urebye ukuntu twatangiye match ngira ngo twatangiye neza, nitwe twatangiye tubona uburyo bwa mbere umupira Savi akasimbere izamu, hanyuma Muhajiri asa nk'aho wikanze umukubita aho azamu kurenga igiti kirenga izamu. Urebye uburyo twakinaga twubaka tuva inyuma dushaka amasolisiyo mu mpande amasantre, dushaka ndetse n'uburyo twagera imbere izamu, twari beza kurusha Rayon Sport, twabonye uburyo bwinshi ngira ngo n'amakonazi twabonye yari menshi cyane par rapport ya Rayon Sport, amakufra twabonye yari menshi cyane par rapport ya Rayon Sport. Ngira ngo rero twari twatangiye neza umukino, ngira ngo iyo uriya mupira wa Muhajiri uza kujyamo ngira ngo byari kuba byahinduye match. Nanone ngira ngo byaratubayeho kuri match y'Imuhanga aho Emi yagombaga nanone gushyira umupira mu izamu wenda bikatugarura umukino hakiri kare. Ngira ngo rero twakomeje gukina no gushakisha uburyo, birumvikana Rayon Sport iza kubona uburyo iradutsinda, hanyuma natwe dushaka nanone uburyo twashaka kongera kwishyura umupira mwiza Muhajiri yahaye Mugisha Didier imbere y'izamu, kontrole nziza ariko nanone yawutengira ngo ntiwamwemere kujya mu izamu uhura na Boneri yawukuramo, ngira ngo nawe yari okazion nziza twashobora kuba twagaruka mu mukino. Se navuga rero ko uyu munsi mu by'ukuri twari ekipe nziza, twamiritaga gutsinda, tukaba twifitiye icyizere, twumvaga ko ibitego bibiri ku busa bishoboka, kandi ngira ngo ibyo twakinaga icyizere twari twifitiye ishaka twari dufite byagaragara ko byashoboka, ariko birumvikana iyo ukina na ekipe ifite ama individualite nka Onana Ruvumbu, ngira ngo wabona nk'igitego Onana yatsinze ni kalite individuel. Ngira ngo navuga rero ko amahirwe atabaye kuri twebwe kuri uyu munsi, nanone tukafelicita Rayon Sport ko byashoboye kubikora neza. Hanyuma kuri kumvune za Hesbone na Oze, ngira ngo zo nibyo koko ntabwo twari tubafite, ariko nanone ntabwo umuntu yabigira urwitwazo kuko dufite efektif ashobora kuba muntu yayituna igakina na pasi yari arwaye. Birumvikana ko nawe uyu munsi ntiyashoboye kuboneka, ariko ngira ngo abakinnyi mu myanya yabo ntacyo batatanze, bitwaye neza cyane, nta nubwo byari byoroshye kureba kumenya ko absence yabo bakinnyi ihari, gusa birumvikana dutsinzwe nka ekipe, ntabwo dutsinzwe kubera ko hari umukinnyi utari urimo, hari umukinnyi wari urwaye, ngira ngo n'abari bahari n'abakinnyi beza kandi bagerageje ibishoboka byose.